Mupira nyuma kwa nagoso ikipe y'igihugu y'amavubi kwa Mutsinzi Ange na Ombolenga Fitina kina na Muhire Kevin yaufashe neza Kevin Muhire arahindukira Kevin acingwa mbiro wa kabiri Kevin Muhire pass nzira ashaka cyutino sa atansibereza bigitego ariko turabana go Okay, cyane David rero CDK ari ya mu gihugu cy'Madagascar igitego cyiza kabisa cyane ni igitego cyubakitse bona ariko kuri je director usaba amavubi bo ntago ari byo guhererekanya n'abamarigash turafata imipira bahereka ibiri mu bihebye cyane atacyo kabisa ari mu bihebye kimye mukuru no mukinye mukuru ari mu bihebye kabisa cyane ariko na finishing y'umuntu witwa Gilbert nayo wayivugaho urakora controller akaguruka ibiruki umoso gatsinisha uburyo ni byiza cyane urebara n'umuzamu kandi umupira bawihuta ni byiza cyane rero uyu musore ukomeje kugenda mu byukuri yandikica amanota imbere y'umutoza Trosten nubwo atari mu kinyubanza wa mu ikipe ya APR asore wavuye barenguye bacakisha Gilbert ariko umupira urengwa na Gilbert ntagabyumva naga byumva ari kumpira urenzwa baramubwira ati rero wawurengeje ku munota hafi ya mirongo itatu y'igice cya mbere igitego ni kimwe cy'amavubi ku busa bwa Madagascar umukino wa gicuti urimo urabera hariya mu kirwa cya Madagascar katureba mpifu twaba amarigashi hagati mu kibuga kwerekana umupira ntabwo waba ikosa rikozwe na Steve minota mirongo itatu n'umwe y'umukino u Rwanda kimwe Madagascar ubusa Amavubi muri na minsi